Rega burya buri muntu afite ukuntu yavutse. Genda umuntu utajya mfata n'amazina y'abantu. Ushobora kwicarana n'abantu ukambaza amazina yabo nkabayoberwa, nabo twabanye na kera no ku rugamba ndabibagirwa. Bamwe bakajya ngo guca no gusaza ya, ahubwo njyewe nkoresha amaso yanjye no gutekereza utuntu tw'ubusazi, ngira ngo kurusha uko mfata mu mutwe ayo mazina. Nkumva ururimi uvuga nkamenya waba waraturutse, wabaye hehe. Nkavuga nti uyu ni umukonyine debedebe, uyu se n'abandi b'abakonyine babivanze vanze, bavuye mu makambi, aba se nabo mu makambi, aba nabo batuye mu gice cy'Abanyabugesera, ese n'abatuye za Buremezi, ariko sinabaga amazi, uretse ko nabonaga bavuyeyo nkahita menya aba bantu bavuye hehe. Reka nguhe nk'urugero. Ushobora kwitegereza ukareba uti reka nitegereze nka Afande Kagame, wamwitegereza ukavuga uti uyu nguyu nkurikije ukuntu avuga n'iki, okay, ashobora kuba yaraturanye n'Abanyankore, barabanye n'iki, ariko uyu ni wo mu ikambi, yabaye mu ikambi, ariko akaba yenda yarabaye n'ahantu hatandukanye bitewe n'uko yagenze mu bihugu byinshi, eh? Ariko cyane cyane beza ugasanga ari aho. Ukareba nk'aho nka Afande Kabarebe ukavuga uti okay, niba yaranabaye no mu makambi simbizi, ariko hari ahantu yaba yarabaye mu bakonyine, cyangwa se abantu babandi bakonyine wenda se batuzuye, basi batuzuye ubukonyine buhagije, cyangwa se mu Banyankore, ugashakishirizaho ukabona harimo caractère yaho. Ukareba nk'abafande Bingira ukavuga uti bande Bingira rero bose, ukabura ahantu mukasa nkamushakisha, ariko se buriya yaba yarabaye mu Banyagisaka? Oya. Yarabaye se mu Banyabugesera? Oya. Uze za Buremezi cyangwa se za Ruhero hariyo abantu bameze gute? Ukabona harimo akantu gashaka kuba igikonyine nawe gashaka kuzamo, ariko ntibibe cyane, ariko kubera n'igisirikare cyagiye kibahindura no kugenda bajya mu mijyi na n'iki, ariko ukabona nawe hari akantu gashaka kujyana nk'aha Kabarebe gatoya. Ese nkahora ngashakira yuko nahize nigendera, sinashoboye kujya nitegereza abantu cyane. Uko nyine ukareba nk'abafande Dodo, yabaye mu Bagande byanze bikunze, ukamuvaho ukongera nkareba afande ntuza Gashumba wabivuyemo, yabaye mu Bagande, nkareba afande Muzito, yabaye yenda mu ikambi, ariko aba n'ahandi hantu n'icyenda nigira nawe bigiraga hari abahinduraga. Ukareba nka afande Mubaraka ukavuga ariko uyu nguyu ashobora kuba yarabaye no mu mujyi Kampala, cyangwa se wenda no mu yindi mijyi aho hafi, ariko wenda n'ahantu bavuga n'ikigande cyane, wenda akavangamo n'ibyo mu ikambi gato, ariko ukabona atarabayeyo wenda mu ikambi nyine, bikagucangacanga, ukabona harimo ikintu gishaka kuba icyo mu mujyi mu kuntu ntazi, ariko bitavuze ko utashobora kwibeshya. Ubu no kwibeshya biba birimo. Ukongera ukareba bafande Kabanda naho ndabazi bien sûr, aha Kabanda nawe urahita ubimenya uti nubwo yaba yarigenda i Bujumbura cyangwa ye, ariko yavuyemo ruguru yarahabaye naho, ukabibona. Ukongera ukareba naba afande Kazura, Kazura ati buriya nawe ashobora kuba yarigiye cyane wenda nka za Bujumbura, ariko afitemo n'isoko ya ruguru. Ucunga ureba abantu uko bavuga, uko bagira, wamenya Abanyarwanda rero muri Uganda birashikira, ariko Uganda yakoze umuti ijyagiye kandi hagiye n'aba 94 bo kwa Habyarimana. Urumva bamwe abenshi bari bafite intekerezo muto icyo gihe, ariko ndibaza ko bahindutse nabo. Noneho bagahura n'aba bakonyine nabo bafite intekerezo y'intutsi, ariko ya debedebe yo mu nka. Abatutsi b'intekerezo ntutsi ngira ntabakibayo, simbizi, I don't know. Ariko kwitegereza abantu ukabamenya biraryoshye. Ugenda kandi abafana Mugamba agiye kuvuga babaye mu makambi n'iki, kandi bafitemo n'ikintu cya kinyarwanda cyane, ubona ari nk'umusaza wa kinyarwanda. Ukagenda ukabazenguruka ukabitegereza, ukareba abantu bitwa ba John Twesigwa, abantu ba Cyakuraganda babaye mu Bagande. Ari benshi, ari benshi, ari benshi. Ukareba nk'aba Fande Muhirwa wipfira ejo bundi, Cyakuraganda bien sûr. Bigenda bivanga bivanga ni abantu babaye batanu, ni igicucu, ni igini, ni inyana y'imbwa, ariko buriya nakarabwe naho bigenda kumera gutyo.